rero uyu mugabo Jose Mourinho wasinye amasezerano y'imyaka 3 hari icyo ategerejwe cyane mu ikipe ya Real Madrid. Ni Real Madrid nibyo imaze seze ebyiri rwose isohoka muri sezo amara masa nta gikombe itwaye, kandi ni ikipe ya Real Madrid itarasibye kugenda yinjiza abakinnyi bagiye batandukanye barimo na Kylian Mbappé, uyu Mufaransa waje muri ikipe ya Real Madrid amaze imyaka 2 nanone ari umukinnyi utsinda ibitego byinshi akabihemberwa, ariko gushyira ikipe nabwo mu murongo mwiza wo gutwara ibikombe ukabona biri kugorana. Hageragejwe abatoza batandukanye nyuma yo kugerageza Xabi Alonso nk'umwana bavugaga ko bagiriye icyizere wahakinnye nyuma yo kugerageza witwa Alvaro Ribeiro wari wananyuze no muri Real Madrid y'abato. Byabaye ngombwa rero ko bigaragaye ko bose binaniranye bagirira icyizere uyu mugabo Jose Mourinho. Jose Mourinho rero subwa mbere atoje ikipe ya Real Madrid kuko ekipe yanayinyuzemo, ikindi ni umutoza witwayemo ibikombe bigiye bitandukanye. Rero Florentino Perez yongeye kumugirira icyizere nyuma yaho nawe ari gutegura amatora mu ikipe ya Real Madrid, ariko aravuga ati cyambere no kubanza kuzana umutoza mwiza, umutoza ushobora kudufasha kugarura ekipe ku murongo. Mourinho cyane cyane nyuma y'ibyavuzwe i Madrid kurwana kw'abakinnyi, kunanirwa guhuza Vinicius Junior ndetse na Kylian Mbappé, abakinnyi bamwe namwe warayibonaga ko abatoza Xabi Alonso ndetse na Alvaro Ribeiro abakinnyi barabazoyaga cyane. Hari hakeneye umutoza nk'uyu w'igitsure, umutoza nk'uyu abakinnyi babona bakaba bazi yuko utamuvugiramo cyangwa se utakwikora ibyo wishakiye. Rero nekereza yuko kumuzana ni byiza, ariko njye ahantu nagizemo dute nkanikanga ni kumuha amasezerano y'imyaka 3. Kuri Jose Mourinho turabizi ko ekipa ashobora kuyiza myinshi, ni myinshi kubera ikintu ni myinshi. Jose Mourinho n'umutoza ushobora kugufasha n'ibyo sezo akagufasha imwe akayishyira ku murongo ebyiri, ariko Jose Mourinho nawe yagiye bigusaba igihe kugira ngo ukosore byinshi, kuko ekipe ya Real Madrid nibyo ubona Mourinho nyuma yavuzwe ko agomba kuza n'abantu tuzagenda tubibaganiriza cyane. Abakinnyi benshi barasohoka muri Real Madrid, ni umugabo ukobrija icyo wakeneye kugira ngo nawe umubaze umusaruro. Rero abakinnyi akubwiye ko adakeneye ntabwo umuforsa kubagumana. Ikindi urumva niba mukinnyi niba mutoza ugura abakinnyi benshi ku buryo iyo asohotse uzarebe kenshi abatoza bakurikira Mourinho nabo bibasaba gusa nkaho bagiye kubaka bundi mushya. Si wa mutoza ufite ya caractère abatoza b'iki gihe bafite kandi iri no gufasha cyane muri football moderne. Ntabwo ekipe gukomera kwayo bisaba guhora ku isoko cyangwa se kujya ku isoko bya buri kanya, ahubwo ni ukubaka ikipe by'igihe kirambye. Nibyo urajya ku isoko ushaka abakinnyi 1, 2, 3, ariko na cya kintu cya development cyangwa se cyo kureba kuri ba bakinnyi bato bashobora kuzubakirwa no mu myaka iri imbere, ubona ko kiranga aya ma ekipe tubana n'ubu ari gupafunga neza. Uwase Mourinho rero ukubwira yuko abo bakinnyi aturuka muri akademi azagenda yenda akabaha umwanya akaba yakubakira kuri abakinnyi bato bo ku isoko wagusaba produit fini, kandi izo produit fini ziza zisanga ba bakinnyi bari basanzwe muri iyo myanya. Bigaragara wenda ko atari uko bari babi, ahubwo ari uko bashaka kuba barabuze umwanya, kuko nk'abakinnyi ba Franco Mastantuano, ba Brahim Diaz n'abakinnyi bari kuvuga ko rwose bagomba gusohoka ngaha. Na Mourinho ashaka kuza kuvuga ati Arda Güler ngenda simufitiye n'umwanya, nkeneye ko murekura nkagenda ukanza akanaka kagenda ukanzanira ingiye nifuza. Icyo kibazo rero iyo gitangiye kuzamo gutyo wo kabikora kenshi usanga bigorana. Niyo mpamvu nunareba neza Mourinho yagiye atoza no muri izo za Roma bya vuba ni ikipe ya Benfica, wenda nubwo nta gikombe yatwaye yayifashe kurangiza idatsinzwe, ariko nigeza yitikeho gukina imikino ya Champions League. Benfica izakina Europa League, ntabwo bavuga ko ari performance nziza kuko Mourinho ntabwo yakwiriye atakora arangije season muri Portugal adatsinzwe, kandi ikipe izakina Europa League ari ikipe icuruza, ari ikipe tuzi ko mu mwanya wo gukina Champions League banakoramo ubwo bucuruzi bwo kumurika abakinnyi mu buryo bw'icyo Benfica yifuza umwaka utaha cyo Mourinho abafashijemo. Rero nkabona yuko Perez arabikoze nibyo, kuko ari umutoza wabonaga ko ashobora kuza wenda agacubyana rya gitutu cy'abafana n'ibintu bimaze iminsi Madrid, ariko no kumuha amasezerano y'imyaka 3 mpamya ko ahubutse, kuko Mourinho ntabwo akarengeje imyaka 2. Iyo myaka 2 ubwo kirangiye akaba ari bwo mwaganira akaba yakongera amasezerano. Ngahe rero nguko Jose Mourinho muri Real Madrid sezo umwaka utaha rwose imikino azaba yigaragaza.
twinjire muri UEFA Champions League ni umukino uza kubera Budapest